Usanga ahangaha Saa 12. tugabanize ayo mafaranga. Nta kibazo. Urumva, man? Urakoze, mwana. Kandi bro, Asante. man, ndakwizera, uzanyizere. Nanjye ndakwizeye. Mugabo, mwizere, man. Oya, byabitunganyije, yabikoze. Iyo ndamubwira, man. Muga nuba tubikoze neza kandi Wari umwuga. ntudusubize inyuma. Wohumura. Ntudusubize Twanze inyuma. yuko, urumva, saa 12 zuzuye tuza kuza twicara Saa ahangaha 12. tuyagabane. Urumva? Ni mu ntego. 12. Ni mu ntego. Rwose twagutenguha gute tugusiye miliyoni 2? Ye, ni mu ntego. Dukemura ikibazo cy'abari abavuna mwe baturembye, turaje turaba. Ase ubwo mwabwiwe n'ikiko ari miliyoni, mwabibwiwe n'ikiko ari ebyiri, ariko ni mu ntego. Humura. Oya. Urabyivugiye. Wabyivugiye wowe. Wowe murabyivugira wowe. Tugendera. Urakoze cyane. 500 toka shitani. Aha turashize noneho. It was at this moment that he knew. Toka dayimoni. Ni iki? Ye baba dahata wa twese we, none se ibintu ko mpuye n'abatubuzi, mpuye n'abatubuzi, ayiwe, hasi harimo iki? Gusa ahantu harimo 1500, hazingiyemo iki? Ntabwo naje 50000 nkakoye ubwa kabiri nkakoza 20, ari byo wabyikoreye, ari byo wabyikoreye n'inkazigira amatovu gute se? None se ugize igicucu, ushatse kuvuga ko ntabyo nzi? Njye nayakoherereje, ndakubwira ngo mugende mumene amabuye ngwiki. Njyewe kawusi, 600,000 byaba byagiye hehe? Mudekara, mudekara rikize, udekara kangahe? Message ndaziraba ngeze igihe ki? Haku, ngwe ngwe arabarara, ntabwo byo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ngewe ngiye tawusi, ntabwo bishoboka. Message se ndaziraba, message telefone se ntibigaragaza byose, nibiba bigaragara hakurya muba mubwira n'ibiki? Ni ubwa mbere naba ndekaraye se? Mugiye mubura gusora, wariye imisoro ntabwo wazanshinga. Reka ndebe, reka nze ndebe message. Wetin be this? Wetin be this? Ariko gute, gute ko ngewe ibyo nakubwiye ngo ari ibyo wabyikoreye, byiye bizi neza gute? We sire. Uyu mugabo ko ari umukire, kiriya kintu ni igiki? Ariko ndahamya bishobora kuba ari amafaranga kabisa. Are you sure, Emmanuel? Ariko yarakize, biranagaragara, reka ndebe. Ariko urabona ndinjije njyewe wa mugabo, utazatuma ninemera telefone za message ziba zabanye nyinshi, gusubiramo ndeba message ntabwo ibyo nabivamo. Njye nakoresha amafaranga 600,000, none byagenze, byagiye he? Ibyo wabibwira ute, wabisobanura ute? None se Matovu n'amafaranga namuhaye mbere yo kugira ngo ndwaye kashaje? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Run. Why are you running? Why are you running? Mana yo mu ijuru, ni ukuri, umva uyu munsi noneho miliyoni 2. Are you sure, Emmanuel? Ye baba we, no mu muryango we wacu sinzi ko hari uwaba yarazitunze. Umva, Imana imuje n'umugabo w'indindagire y'akataraboneka. Ayé mi tèmi bá mi. Wakubonye. Umugabo ushakuza uriruka pe. Uriruka kabisa, ubonye ukuntu akazaboro. Cyakoze umuntu afite bora ariruka. None se Uri umugabo. Buretse gato, ibintu ubundi ninde murashaka iki? Ahubwo wowe niyo mpamvu turi wirukanka bigeze ku rwego. Uzi ko wirukanka? None se kwirukanka si uburenganzira bwanjye? Uriruka ugasiga igihe burundu. None se mu Kigali. None se muri umwanya mushaka iki? Kigali nta kintu cyaba, n'abandi mu bukire. None se genda shimana, ashaka kubabaza. Buri muntu wese aba akireba. Genda, ashaka kubabaza. Reba. Mwashaka ngo mu mujyi wa Kigali hari umuntu waryamye agasinzira. Nyine ndashaka kubabaza, mwashaka Basinzira. murashaka iki? Mbere yo kutubaza ikintu dushaka, ibaze impamvu twawukurikiye nyine twiruka. Murirukanswa n'iki? Umugabo arifata akirukanka agasiga undi. Murashaka iki se? Turashaka iki? Ariko uri kukireba ngo Tureba mu maso, turashaka iki? Ntabwo uri gukireba ngo Urabona ukibwire. ushinzwe kumenya ikintu urimo ushaka Humura amaso. wowe, banza utuze. Nuza se uneye ubwoba. Tuganire. Uganira nande se? Mwana, urimo muranesha. Umusore aravuga ati mali ya wizi haina faida. Mariya wa Mariya wa Mariya, mwinesha umwanya. Urankurikirana? Mfite umwanya wo kugira ngo mfate akayaga. Urumva ndi mu kazi kenshi. Murashaka icyano? Murashaka amazi se? Umva rero nkubwire, wa mugabo, tudaciye ku mpande, urumva buriya ukuri guca mu ziko ntikugira iki? Nigushye. Ukuri guca mu ziko ntikugira iki? Nigushye. Ukuri kwezi. Iyo uvugisha ukuri Ukuri kuhenye. bigenda neza. Uraruhuka nubwo uraruhuka. Nese ni ukwiye kuri mushaka. Wa mugabo, tuvuga amafaranga gakoresha ugira iki kigo. Ariko tutabibonye, uzi ko tutabibonye se? Naraguye amafaranga hehe? Mama we! Igitangaje, n'umukiriya ataha. Turamuzi. Tumuhamagare, tumuhamagare. Uretse noneho reka tubivuga neza. Ku bana yanjye, wowe ugiye kuba turu turi kukureba. Duhagaze ahantu turakureba. Ah, murabeshya sha. Niba mwayabo mwabirebaga ko mutayafashe. Ni uko wari umwegereye. Okay, tuvana muri byinshi, njye ntabwo ubususu, urumva mwana? Muhamagare. Uretse gato. Uretse iki? Uretse iki? Ariko muhamagare, muhamagare. Ariko ubundi ni ukuvuga ngo ayo mafaranga muvuga ari hehe yanyereka? Okay. Ari hehe? Vuga, Ari vuga. hehe? Vuga wallahi. Ari hehe? Urabizi sibyo se? Noneho kuri amatelefone uhamagara wa mutipe. Banza unyereke ayo mafaranga muvuga ari hehe. Mugabo, uretse muhamagare, muhamagare, ari hehe? Aho umuhamagara. Muhamagare sha. Katari kure, waje kumureba. Muhamagare. Ndamutungira. Muhamagare. Muhamagare sha, amafaranga aranga. Iki? Oya, ndamuhamagara, ntabwo ari kure cyane. Ndamuhamagara, man. Ni hano ruguru atuye. Ariko reka ngo hariya witwa Magande? Yego. Numvisha ko baguhamagara. Ubundi ikibazo mufite ni ikihe? Mubwire icyo ikibazo gihari kimeze gutya, urumva? Uremera ko tugabana paso paso, nimba atari paso paso ushobora kuyahomba natwaye. Harayo wakoreye. Wowe kuki mugira indembe, man? Oya, mwimena. Utunga amafaranga, noneho ufite n'imbo. Nta n'amafaranga arimo. Ni ukuvuga ngo Njye nabibonye. Nteruye igipfurumba, numva nta kintu kirimo. Kiduherere, kiduherere, twitwaye. Nta kintu kirimo. Reka mbabwire, mba nk'abantu b'abagabo, reka twifotoze. Ariya mafaranga ntayarimo, nta nubwo munazi ko arimo. Umva rero, niba nigiriye amahirwe nkitoragura nkihura n'indindagire mwimvane. Bya paso paso nimubwire, mwituma rwose mbabwira nabi. Sorobase ni uwuhe muri aba ngaba? Sorobase ni uwuhe? Watumuyabura yose. Uyu ni we Sorobase. Urayama, urayama, urayama. None se ni gutya ufata umuntu uhari? Aho yagira ngo ni Gake gake. Gake gake. Urayamuha. Kunyumva neza, tuza, wowe nakwambura wanjye ruza. Oya, mwishyure niba ufite amafaranga. Reka amagambo. Arakufata ariko gabanya amagabo, wari uhari se wayama? Ntabwo ari we Sorobase wambwiye. Wowe tuzi ko amafaranga yawe utemeze se. Wacitse kangahe? Uzura kuzura nkuru ko twoza se. Twubahane, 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 twubahane. Ntabwo ari kure bishyuza we, ntabwo ari kure bishyuza amazi. Byagenze nyine, gasobanura byagenze. Uremera kumwishyurira? Bino bintu turusha kutura gace, urumva byakugize nk'aho ari akaga ati n'amafaranga. Uvuga tukakubita. Uramwishyurira Uramwishyurira. Ideni ririmo, ideni ririmo. Ejo amafaranga yanjye no gutimbagura umuntu. Reka dushyire ikibazo cyawe amafaranga, urumva amafaranga mugenda ngize dini yanjye ndimo dutambika. Icyo nshaka nanjye ni amafaranga. Uremeranyijwe ko mugiye kumuha amafaranga. Ugabanya akarere kwawe. Gitonda. Amafaranga Ni amafaranga. Kabura uwo muntu urata mu ngo. Undi ni amafaranga. Cyangwa se amafaranga tafite uze kuza mwareze agatuza byatangiye bisobanuye. Mana, amafaranga aba yaravunnye umuntu, none se? Urumva tubwire utinda mbi, urumva ibintu bitumvikana, urumva umwe ashaka kukurinda ndende ugatuma ibintu biba birebire. Twumvikane iki se? Umva reka Tugabane amafaranga vuba vuba twigendere. Reka twumve aya mafaranga, mbabarira, twumvikane. Umubwire nongeye kabyoroshye, kabyoroshye nk'umuntu mukuru. Urumva? Nicyo ngukundira. Kabyoroshye nyine. Ubundi abantu nkawe guhera kera. Banza yumve, urumva? Reba iriya mikombati kuba hariya, urumva? Urabona ko uriya mutima ubita mugari nta mikino agira. Yego. Waba ufite ko umutima cyangwa gukubita ngo yishisha gukuramo agakubita. Yego ko mwana umutima. Uzize amafaranga y'amafuti utanakoreye wayatoragura. Mbigenze neza. Ububwire rero none ukuntu tubigenza, urumva? Wowe noneho ufite angahe mu mufuka? Ayo ngayo mu gikapu, muri envelope watoraguye wihoreye, urumva? Turaza kuyagabana nyuma, uri kunyumva neza? Tuze kuyagabana. Wowe ufata amafaranga ufite mu mufuka, urumva? Nimba ufite n'uturango tw'ibanze ushobora gutuma nk'abantu cyo muri iki kibazo cy'abarabarara babarabara nibasira cyane, biraza gutuma bagira umuntu umenya ko turi kuyabona amafaranga hano, uri kunyumva neza? Nta kibazo. Wowe mu tuntu tw'ibanze ufite aho ngaho Nta kibazo. utambikane, noneho nimugoroba tuze guhura aha ngaha saa 12 sharp. Ndabeshya muga? Iyi saa 12 sharp duhura aha ngaha. Reka mbitekerezeho gato. Wowe ntabyo gutekereza mwana, utekereza ibikiza mwana, ukire vuba vuba meza mwana. Reka nkwereke, mfite telefone y'200,000, urumva? Mfite n'indi naguze 150. Reka mbe nziguhaye, tuze kubona nimugoroba. Nta n'amafaranga urenzaho se? Ni ukuvuga reka nze kuyaguha. Nta kibazo, zeze nta nziza nziza. Yisuzume. Isuzane utabona telefone yapfuye mwana, urabona ngiye nakwizeye nkurikiye 2 miliyoni wowe ugenda ubigire black. Yisuzume neza, yisuzume neza. Mbona n'umubwiye grafe nabyo gusuzuma nuko ngenzi twaza nyine none kugira ngo nyimure utubazo twa bariya barara, kunyumva neza nshobora no kuyigusubiza, ni ukugira ngo wenda nifashishe mu gihe ngiye guhamagara nkoreshe simukadi, nshyiremo simukadi aha ngaha nshobora kuzigusubiza ntugire ikibazo. Yego. Urumva? Tubonane Saa nimugoroba. 12 top ngusanga aha ngaha Saa 12. tukaboneza ayo mafaranga. Nta kibazo. Urumva man? Urakoze mwana. Kandi bro Asante. man, ndakwizera, uzanyizere. Nanjye ndakwizeye. Mugabo mwizere man. Oya, byabitunganyije, nabikoze. Ndamubwira man. Muga nuba tubikoze neza kandi ntudusubize inyuma. Wohumura. Ntudusubize Twanze inyuma. yuko urumva saa 12 zuzuye tuza kuza twicara Saa aha ngaha 12. Urumva? Ni mu ntego. 12. Ni mu ntego. Rwose twagutenguha ko tugusiye 2 miliyoni. Ye, ni mu ntego. Dukemura ikibazo cy'abari abavuna mwe. Baturembeje, turaje. Turaba. Ase ubwo mwabwiwe n'iki ko ari Oya, miliyoni? oya, reka tugende. Mwabibwiwe n'iki ko ari ebyiri? Ariko ni mu ntego. Humura. Oya, Urabyivugiye. Wabyivugiye wowe. Wowe murabyivugira wowe. Tugendera Urakoze cyane. Ya, mbega batipe sha, umva mbonye ndindagire wa saa 12 ndi hano, saa 12 ndaba ndi Nyamagabe, urumva? Cya kibanza cyo munsi y'iwanjye ndaba nakishyuye, wa mugabo mbereyemo 50,000 ndaba namwishyuye. Ni ukuvuga ngo ayandi sinabonye andi 2 miliyoni zanditseho kuri ndaba nazikenyereyeho sha. Umva, ntabwo mwambona, ahubwo reka njye kuyabara nitonze. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Turacheze. Meze neza. Aya bro, ubu nkubwire agakino k'uyu munsi kandi ndyankurye. Oh my God. Kunze ko byakora. Iki kigo gifite umururumba mara wakirebaga man. Oya. Byaciyemo, ntacyo bivuze. Umva nkubwire. Shaka mbabwire imana Miliyoni zingahe? Mwana we, ya. Mba nkubwire, ubukene waba ukenewe ndagusezeye, waba utindiwe ngo uteye umugeri. Umva nkubwire, karande zose ndazikarabye uyu munsi. Mbega amahirwe, data wa twese we! Umva nkubwire, nubwo umuntu ntwaye telefone ebyiri muri aya mafaranga, ndahita nguramo telefone ya 500. Mwumvishe, mwumvishe byari byanze. Bikoranye ariko nyine biragiye. Telefone ebyiri wajya uzisumbe noneho, urumva? Ngerageza isumba. Amafaranga uteza no kuseta nabi. Oya, ntimunyizeze. Gira vuba vuba, ndahaguruka nabi. Ntarize ariko nawe. Ndafasha kuba ndi ukuntu tubigira. Ugira vuba, dore n'amasaha aracyahari, turebe. Oya, ndaje. Oya, ntari bigiye gukubitisha vuba vuba ndababwira. Sawa. Ya 500, toka shitani. Aha turashize noneho. It was at this moment that he knew. Toka dayimoni. Izina rya Yesu. Ye baba dahata wa twese we, none se ibintu ko mpuye n'abatubuzi, mpuye n'abatubuzi. Ayiwe, hasi harimo iki? Gusa ahantu harimo 1500, hazingiyemo iki? Reka ndebe cyore. Ariko soro tuzarukamenya ibintu wagiye unkubita. Iyo turi gukora akazi nyine ni akazi, job ni job, nta bintu bya blague. Yagira ngo riserenga ashaka kwivamo. Sha uhasanga muye na babatubuzi se, abatekamutwe bajya bavuga bateye i Kigali, uhasanga muye nabo. Mana yo mu ijuru we, none se ntaba mbaye iwande ko ni iki?